Jye ndi Kanyarwanda. Kanyarwanda uvuka i Rwanda, i Rwanda iwabo w'abeza, babana bagabirana, baturana basabirana, bakundana uko ari bose, kandi bagakeza umwami umwe. Aho niho mfite inkomoko, niho nzaraga bazankomokaho, nk'uko nanjye naharazwe na ba sokuruza. Ntumva ibyo numva, umwuka uransiga nkiwushaka, itara ryanjye rirazimira nzimira, ubwoba bwanzibiranije wese. Nza aho mva, aho njyaho simpabona, ariko aho ndiho ndahabona. Nubwo mumbona nk'utabona, aho ndiho ni urujijo. Aha, ariko buriya ni amahoro. Ndabona igitondo cyiza kandi cyuje umucyo, akazuba keza ko mu musesono kakararasira mu mpinga z'imisozi myiza itatse u Rwanda. Akanyamuneza ni kose muri bene Kanyarwanda, ba bene Imana bataneshwa, badahemuka kandi basangira byose. Munyemfura ni umugabo ufite umuryango akunda cyane, yitaho kandi akorera amanywa n'ijoro. We n'umufasha we Uwineza ni inyangamugayo cyane, bakagira ubupfura cyane, ariko ikiruta byose bakamenya kubana neza n'abaturanyi babo. Iyo ubareba ubona ari imbuto nziza ku musozi batuyeho, kuko buri wese abigiraho gukora neza. Erega twarahingaga kandi tukeza, tugakora kandi dushyizeho umuhati, ngo twikungahaze twihaze mu bukungu, hato butazacya amapfa akatwica, kuko akimuhana kaza imvura ihise. Siyanse turiga ngo tuminuze, ngo maze ejo natwe tuzavumbure
ubumenyi n'umuhanga tubyikwize, twitwa abahanga badahangarwa, umurimo tukawukunda cyane kandi tugakora tutajenjetse. Ndibuka wa mubyeyi wazindukiraga ku mashini idoda, uko yakundaga umurimo cyane, akakirana abamugana urugwiro, iseko ye yuje ubumuntu ikaba umwitero yitera iteka. No mu buvuzi kandi twari intwari, tukamenya ko ubuzima bw'abantu buturi mu biganza, tukitanga amanywa n'ijoro ngo bene Kanyarwanda bagire ubuzima bwiza. Si ibyo gusa kandi, burya no mu nzego z'ubuyobozi twarimo kandi tubereye u Rwanda, tukayobora tudahutaje cyangwa ngo tuvangure, tukita kuri bose n'urukundo, kubikora neza bikatwizihira cyane. Umurimo wose wari umurimo, kuko wari ufite icyo umariye umuryango. Ari umwubatsi agakorana umurava, umworozi akazirikana kongera umukamo, mu myidagaduro tukuzura urugwiro, nuko umunezero ugataha iwabo w'abataramye.
twari benshi twari umwe, ntitwari batatu twahoze dusangiye ubunyarwanda, urukundo ubumwe n'ubumuntu bikaturanga, maze nyir'ingoma akaturagiza Imana y'u Rwanda, nayo ikadukundira ikaturinda kwangara, ahubwo ikaduha kwanda tutandavuye. Go! Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, twagushije ishyano, tubura abacu, tubura imiryango, kugeza ubwo ibihumbi byayo bizima burundu. Ishyano ryaraguye, ishyano rigwira Urwagasabo, Urwagasabo ruhinduka ikindi, ntiburira izina nkacyita ikibi kibi, izina umututsi rihinduka icyaha mu bindi, bakorerwa iyicarubozo no kwicwa nk'abatagira igihugu, koko iwacu higeze kuba umwijima. Mbega ngo umunsi uracya nabi, abatojwe ubugome n'urwango, ndavuga biyambuye ubumuntu bakambara ubunyamaswa, bakora jenoside mu Rwanda bashyigikiwe na leta, abiyise abatabazi basenya igihugu bivuye inyuma, jenoside ihitana abarenga 1 miliyoni mu minsi 100 gusa. Jenoside yakorewe Abatutsi yaje itsembatsemba itsemba ubwoko, yarimbuye imiryango itabarika, ayo mahano ntazibagirana. Ngirirende mama, ndirirende data, ikwabona ririya imirambo, abandi nkongoro zibashiha. Ntiryari iherezo ry'u Rwanda, bwarakeye iz'amarere ziratabara, zikora iby'amahanga atakoze, zihagarika jenoside yakorerwaga Abatutsi, ihumure ritaha i Rwanda, igihugu kirazuka, kizukana imbaraga, ishema n'isheja, gihangana n'ingaruka za jenoside, dutahiriza umugozi umwe mu kubaka u Rwanda. N'uyu munsi abato tuzi ko inkotanyi ari ubuzima. Ngizo zaje zo kaza neza, ngizo zaje iz'amarere, Kigali twadaraye tuyitashye. Ngizo zaje zo kaza neza, ngizo zaje iz'amarere, Kigali twaraye tuyitashye. Ngizo zaje zo kaza neza, ngizo zaje iz'amarere, Kigali twaraye tuyitashye. Ngizo zaje zo kaza neza, ngizo zaje iz'amarere, Kigali twaraye tuyitashye. Inkotanyi nziza zatabaye u Rwanda, ngizo zaje zo kaza neza, ngizo zaje iz'amarere, Kigali twaraye tuyitashye. Ngizo
ngizo zaje zo kaza neza, ngizo zaje zo kaza neza, iz'amarere zaraye zihageze, ngizo zaje zo kaza neza, ngizo zaje iz'amarere, Kigali twaraye tuyitashye, ngizo zaje iz'amarere, Kigali twaraye tuyitashye. ndibuka byinshi nkumva n'ejo, ndibuka wa musozi mwiza w'iwacu, ndibuka ya mataba atagira uko asa, nkibuka imfura z'iwacu zataranye, ndibuka ya miryango myiza yari hatuye, none ubu amatongo araramutsa ayandi. Ikidutera gukomera tukumva imitima iruhutse, nuko twizeye ko aho muri mutuje, mutirukanswa cyangwa ngo muhigwe, mudacunaguzwa cyangwa ngo muhorahozwe. Iyaduhanze yikomeze ibatuze heza, naho twe aho turi tubibuka uko umutima uteye, naho urukumbuzi rwo rwashimye gutura, mu nkundire nanone mbibuke, u Rwanda n'abanyu turabatashya cyane, ntimuzazima twararokotse.